isaha ya saa sita tuba twihuta ariko turafise umwanya. Amen. Ari n'ukuntu ubundi najyaga nza niruka ubambonye bwa mbere nitwa Mukamurenzi Zulfati Debora, agarariye Second Chance Ministry, itorero n'ikizaba mu prayer mountain. Naje ntiruka ko nazanye n'ubutware. Bihagaze bidahagarara twabishoboye ndi gufa rimwe ubu nuzuye. Turuzuye. Amen. Ndabizi ko inshuro nyinshi zo mu gihugu cy'u Burundi sibyo cyane muri Bujumbura nazaga kenshi njyenyine, ariko kubera ko ubu none hari ibintu bidasanzwe nanjye nagombaga kuza mu bundi buryo budasanzwe. Haleluya. Nazanye n'umukobwa wacu ubu ntabwo naje njyenyine, nazanye n'abankunda bose bari turi kumwe, aribo bari hari ahantu kuri ku bijyanye na media, aho bari bose ku isi, Abarundi, Abanyarwandakazi, ubu nabo turi kumwe. Haleluya. Ntabwo nazanye nanone njyenyine, nazanye n'undi mukozi w'Imana nawe kuva mu Rwanda Mutangana Dani. Reka mbanze umutware wanjye ko buri bose arabaruta. Twihangane, iki gihe ni Yesu kiduhaye. Amen. Uravuga izina, amen. Tubanze dutambagireho, nge nawe dutambagire n'abini mu bakuru. Haleluya. Haleluya. Reka tuzamure Imana yacu cyubahiro. Reka mbabwire ndumva neza. Muvuga kuryohe. Ndumva ndyohewe n'ukuri. Amen. Gira uwo mwicaranye mubwire ngo basa n'ubwiza bw'Imana. Amazina yanjye yitwa Pastor Nzayimana Joseph, uyu ni umufasha Imana w'Imana. Urabibona ko atari Imana izansonde. Reka mubwire ikintu kimwe, iby'Imana bishobora gutinda ariko iyo bije biza neza. Tubanze dutambagire. Suza bahariya ubakuru. Kimwe n'aho bareba kubona. Umuntu w'inyuma yicare neza arageraho. Aramagera. Haleluya. Uyu munsi wa mbere no kugira ngo Imana yubahwe. Haleluya. Wanze. Haleluya. Otapora kasikanda. Icyubahiro cyawe dati abari cyo gishirwa hejuru. Haleluya. Keza wacu nawe agire gutya, we abenshi baramubona agaragaza akazi. Ejo uzabaganiriza. Amen. Mutangana Dani nawe kuva mu Rwanda, mukozi w'Imana, umuhanuzi w'Imana nawe basuhuze. Hagarara neza. Imana ibamugisha. Amen. Nta hantu na hamwe Imana itagukura. Misi yose nzahana ndavuga ngo nta hantu Imana itagukura.
amen. Hana Imana itakugeza. Nizeye ko iyavuganye natwe ari ibindi byishije gukora. Amen. Ushobora kuvuga ngo kuki uyu munsi twazanye, ariko ndashaka kubwire ngo mu bihe byinshi Imana yatoranyije ko mbere ko umugore we banza kuba umukozi we, nkamubera umukozi wo mu rugo. Uyu munsi kugira ngo tuzahagarare ntari umukozi wo mu rugo, ahubwo umukozi w'Imana. Imana yabanje kubyemera ko abantu bamubwira ko ndi indaya, ndi ikirara, ndi ikirumbo, ntashobotse, kugira ngo nambona mpagaze azabone ko ndi umukozi w'Imana kandi ndi umugore ushobotse. Amen. Haleluya. Ndimo ndagenda ncamo gake, hari umuntu ushobora kuvuga ngo kuko ni igihe kinini hari igihe umuntu aba avuga ibintu avuga ngo se muri yabivuga ngo umugabo ahari, icyo navuze nzagisubiramo ahari. Uwo ni we Yesu. Amen. Yesu muzima si ubitse mu mutima, Yesu muzima n'ubwira abantu. Haleluya. Yesu muzima si ubitse muri konte, Yesu muzima ntabwo ari uri muri garderobe, ntabwo ari uriya muri modoka. Oya, ushobora kuba uyitwaye utarayikuye kuri Yesu. Yesu muzima ntabwo ari uri mu shakoshi. Yesu muzima n'uhagaze ukamubwira abantu bakavuga ngo uyu ni Yesu wabikoze, kuko aho Yesu ageze imirimo iravuga, aho Yesu ageze bitangaza biragaragara. Utagendaga aragenda, utavugaga aravuga, utashobokaga arashoboka, utari uzwi aramenyekana, uwari urwaye arakira. Aho Yesu ageze ubuze amahoro arayabona. Amen. Nzi ko muri iki giterane buri wese Yesu azamukoraho mu buryo bwe. Haleluya. Buri wese Yesu azamukoraho mu buryo bwe. Azavuga ijambo rimwe ariko buri wese rimugeremo mu buryo bwe. Reka dusome muri Esiteri. Imana ishimwe ko twageze hano amahoro, kandi aho turi turi amahoro, turaryoshye. Amen. Haleluya. Esiteri ni igice cya kabiri, igice cya kabiri umurongo wa 12. Turasoma mu izina rya Yesu. Esiteri igice cya kabiri umurongo wa 12. Nuko umwigeme wese yashikwako n'uruhu rwiwe wo kujanwa ku mwami Ahasuwerusi, amaze amezi 12 akorerwa iby'abigeme nk'uko byashinzwe, kuko igihe cyo kwitunganya kwabo ariko cyari kimeze. Bahabwa amavuta ari n'isenga kumara amezi 6, ayandi mezi 6 bagahabwa ibitamirana. Nivyo abigeme bagenewe kwisiga ngo bayangayane mu maso. Amen. Amen. Hari uburyo twaje mu kwa mbere, uburyo tujemo mu kwa karindwi ni uwo gusoza ubuhanuzi. Tuje guteraho kashi. Haleluya. Kandi ndabibabwira kuko njyewe shimye Imana ko yampaye urugo rwumva umuhamagaro. Yarampaye urugo rwumva umuhamagaro. Amaze igihe njya gusengera iki gikorano, twahuye tuza vuga mperuka mu rugo ku cyumweru. Amen. Kubera iki? Nashaka kumenya ngo Mana duhagaze gute. Haleluya. Hano ijambo riravuze ngo kandi umukobwa wese, twese turaza gufatanya, turaza kuba abahanuzi,
mbwira uwo muntu mubwire ngo waravuze ngo ni buri wese. Ko hari ijambo ryaza ugahita uryohereza kubisize fondoti buriya niwe. Ijambo ryaza ukarishyira ku babyibushye nkanjye gushaka ni bariya bahaza. Ijambo ryaza ukarishyira ku baparitse bewiti wasanga badaheruka kuryama. Ariko ijambo rije, nyiri ijambo aryohereza kuri nyiraryo rikagenda rigiye gukora buri wese ikingana na revo ariho, ikingana n'ikibazo afite. Iyo ijambo rije ntabwo rivuga bariya, rivuga bose. Biravuga ngo buri mukobwa wese, amen, yagiraga igihe cyo kumurikwa. Kumurikwa ni mu kinyarwanda ngende gusoma, sinzi mu kirundi. Kumurikwa ni kwerekanwa. Yego, haleluya. Abantu twabanye hano mu kwa mbere twagiye mu isi ya deliverance, twabaye mu isi yo koga, twabaye mu isi yo kubaga. Igihe kirageze ngo tuve muri iyi isi tubone, tuve muri iyi si Burundi bukubone, uve muri iyi si aho washatse bakubone, unyure imbere y'abantu, unyure imbere y'ubwami, unyure imbere y'aho wasuzuguriwe, unyure imbere y'aho utemerewe, unyure imbere y'abagupinze. Igihe cyo gutaza ugomba kugisohokamo, igihe cyo kwanga ugomba kugisohokamo, igihe cyo kumenyerwa ukinjira mu gihe abavuze Imana yawe bahindura amagambo bakavuga ngo Imana y'Ibihe, reka tujye kureba Imana ye. Umuntu tuzakorana nuvuga ngo I'm ready for that. Umuntu turi bugendane nuvuga ngo nditeguye kubwira abantu ngo uwo ni Yesu, kubwira abantu ngo ibi ni Yesu. Niba kubaza ngo byagenze bitubabwire ngo uwo ni Yesu, niba kubaza ngo wakize bitubabwire ngo Yesu. Buri mukobwa wese yagiraga igihe. Mbwira umuntu uri kumwe ngo va mu gihe. Mubwira ngo va mu gihe, va mu gihe winjire mu bihe, va mu gihe winjire mu bihe, va mu gihe winjire mu bihe. Amen, haleluya. Ndashaka kubwira ngo Imana duhamagara ntabwo ituye mu bihe, ni Imana iyobora ibihe. Yo ntabwo ibituyemo irabiyobora, yaje guhindura rada. Niba ndavuga Imana ihindura rada, ikayikuraho mu gisuzuguriro ikayerekeza mu cyubahiro, ikayikura mu burwayi ikayishyira mu buzima, ikayikuraho bakwanze ikagushyira ahandi. Ni Imana y'ibihe. Buri mukobwa wese yagiraga igihe, kandi iyo uri mu gihe buri wese aragikoresha. Iyo uri mu gihe abagore baragikoresha, abo muturanye baragikoresha, ubuzima buragikoresha. Ariko iyo nyiri ibihe yaje, igihe kiriruka. Esiteri aba mu gihe cyo kwitwa Hadasa, umukobwa w'imfubyi. Aba mu gihe cyo gukorera abandi. Ariko Imana ihagurutse igihe. Reka mbabwire, igihe cyose umuntu umwe agiye kuva mu gihe, agiye kuva mu gihe, sibyo? Nta mvura ijya igwa hatabanje kuba, aba haje ikindi gihe. Yego, nta bihe bihinduka hatabanje kunyura serwakira, sinzi uko yitwa. Gashungura, aha, haleluya. Igihe cyose umuntu yinjiyemo hari ibimenyetso kigira, kandi ibimenyetso
yesu ntabwo biba byiza. Umugore ugiye kubyara ava mu gihe cy'imikino akajya mu cyo gushiririza. Ati atutwite iki? Ati boy. Atutwite iki? Ati garo. Iyo igihe kigeze aravuga ngo twite icyo ntabwo bacibuka ko ari boy cyangwa garo. Iyo ukibasha kuvuga couleur ngo ni rose ngo cyangwa bleu nturajya mu gihe. Ariko iyo wageze igihe ugiye kwakira umwana barakubwira ngo imyenda iri hehe ngo reba iri aho hafi, barakubwira ngo uzabyara iki ngo murindire sinzi ko nzabaho. Iyo umuntu agiye gusohoka mu gihe hanyuraho ibihe bibabaza, hanyuraho ibihe bivuna umutima, hanyuraho ibihe by'akababaro, hanyuraho ibihe by'amarira. Ndabwira umuntu umaze igihe cyo wenyine, umuntu umaze igihe cyo kubabazwa ugiye kubasohoka. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Amaze gusohoza itegeko ry'abagore amezi 12 ngo kuko igihe cyo kwarikwa kwabo ariko cyameraga. Amezi y'umwaka nangahe? 12. Icyo nicyo bita umwaka. Yego biravuga ngo amezi 6 byari ibihe byo kwihezura imibiri ibiri. Kwihezura mu Kirundi bavuze kwitunganya. Cyari igihe cy'iki cyo kwitunganya, cyari igihe cy'iki cyo kwitunganya. Ushobora kwibaza ngo Imana yavuganye nanjye irabeshya, wari uri mu gihe cyo kwitunganya. Amen. Hari umuntu wari wambara kositimu akajya muri dushe? Hari uwo muzi? Niba nta muntu wambara kositimu ngo ajye muri dushe, umuntu wese ugiye muri dushe akuramo byose. Kwitunganya, umuntu aba agiye kwitunganya. Haleluya. Hari umuntu ujya ahantu inyuma akabwira undi ngo tujyane. Kuki ushaka ko baguherekeza kandi ugiye kwitunganya? Ahantu binjira bonyine. Mu Kinyarwanda tuba tuvuga ngo ni kwa ntawe utuma undi. Igihe cyo kwitunganya hari umuntu ahajya wenyine. Ngirira umuntu ngo babarira bakuretse wari uri kwitunganya. Mubwire ngo babarira bakwanze wari uri mu gihe cyo kwitunganya. Babarira bakubabaje wari uri mu gihe cyo kwitunganya. Babarira bakuvuze, babarira bagukomerekeje, babarira bakwambuye, bababarire wari uri mu gihe cyo kwitunganya. Igihe kirageze umukuremo, jugunya iyo myanda, jugunya ujye muri garderobe wambara imyenda mishya, jugunya wambara abagore bashya, jugunya wambara abagabo bashya, jugunya wambara icyubahiro gishya, jugunya witere pafiumu nshya, jugunya wisiga amavuta mashya. Wari uri kwitunganya. Imana ntikoresha amazi iri kugukarabya, ikoresha umuntu. Imana iyo ishaka kukoza ikoresha umuntu. Umuntu araza akakoza, akagutsirima, ikoresha umuntu. Imana iyo ishaka kugutera pafumu ntabwo ifata za zindi umenyereye mu isoko, ikoresha umuntu. Haleluya. Icyo bavuga kwitunganya, kwitunganya
Haleluya. Wajya kuvuga bari barabwiye umugabo ngo ntazashobora. Uriya mugore ushatse, uriya ni indaya, uriya ni ikirara, uriya ni mutwe, uriya ni kabwera, ariko baravuga we, baravuga baragereka bongeraho n'ibindi barabitaka, vuga ngo barataha. Umugabo dore nguyu noneho namwizanye. Araza arambwira ati sheri bambwiye ngo sinzagushobora n'inshuti yanjye uzaba unyikoreye tugerageze. Wampaye amahirwe ariko murabona amahirwe bari bamunyaze. Murabona amahirwe bari bamunyaze. Haleluya. Amen. Ndamubwira icyo gihe nasutiye nambaye bakajya bandebera mu ibere rivuga ngo tungo bakagira ngo ntizajyamo. Bakamubwira ngo kiriya ni ikirara akaza akambwira ati bambwiye ngo uri ikirara kabwera. Bo muri icyo manzi ibintu byari kera ariko narahindutse. Wanabaye ukangeza mu rugo. Haleluya. Ndamwenda mwababyeyi mwe nirwanyeho akaza akambwira ngo bambwiye ngo sinzagushobora nibaragusuka nzashobora. Njyana wowe raho. Haleluya. Twageraga mu rugo najya kuvuga ikintu impamvu ibintu bitagenda mumva ijwi rambwira ngo ariko se ntibavuze ko udashobotse ihangane ushoboke. Imana ishimwe. Haleluya. None avuga ngo igihe cyose Imana igiye kugutabara iteza abantu bose kukwanga, iteza abantu bose kukuvaho, iteza amaso yabo kutagira icyo akubonaho, iteza umuntu wamukundaga kukwangiza. Ngo amezi 6 mubwire ngo 6 yavuyemo. Mubwire ngo 6 yavuyemo. Ndashaka kubwira Imana ngo 6 yavuyemo. 6 yasohotsemo. Amazi yo gutunganya yavuyemo. Amazi yo gukaraba yavuyemo. Imyanda nayimenye. Abeza nabamenye. Abagome nabamenye. Uburyarya nabumenye. Ngo amezi 6 yari ayo kwitunganya. Ngo ayandi 6 yari ay'ibihumura. Ibihumura ni amashimwe. Haleluya. Kora kuri uwo muntu umubwire ngo uhereye umunsi ugiye gutangira gushima. Ugiye kujya ubyuka ushima. Ugiye kujya urara ushima. Ugiye kugenda ushima. Ugiye kuvuga ushima. Ugiye kwambara ushima. Ugiye kugenda ushima. Inzu yawe ugiye kuba amashimwe. Urugo rwawe rugiye kuba amashimwe. Konte yawe igiye kuba amashimwe. Njya guhaguruka Imana yaramubwiye ngo ijambo ryose izavugira izariherekeza. Irariherekeza ku buzima bwawe. Ugiye kwinjira mu buzima bw'amashimwe. Kuko ntabwo uri bugume mu buzima bwa deliverance. Ntabwo uri buzime waritunganya. Imana ihimbazwe. Haleluya. Umuntu uri Imana ni umukozi w'umuhanga. Haleluya. Ariko uyu mugabo nzamuhaye iminota abanza avuga. Ejo nzamuhawe. Ejo uzabavuga. Mana yaramubwiye ngo umuhaye umugore mwiza. Uyu mugabo wanjye niwe muntu urota wenyine yemera ibyo avuze. Uyu mugabo ararota. Umugabo ni umuhanuzi. Uyu ashyiraho ibiganza ubundi abazimu nkababura. Nuko ari ubutuzanye ubundi Kigali turagenda. Amen. Kugira ngo tubwire Satani ngo Haleluya. None iyo ndeba nje nawe mbona tuberanye. Neka murabona tutaberanye. Utabibonera abafite abazimu ariko turabera. Noneho turakunda.
ntabwo yaramuteguye muri 2001 duhura 2009. Imana iramutegurira amubwira ngo ngiye kuguha umugore. Uwo mugore azaba avuye mu bihugu byo hanze, azaba afite abana 2 kandi uwo mugore azaba ari mwiza. Ariko Imana iravuga ntabwo ariko Imana ubu bwiza yabuhisha abagabo, irabubahisha. Bangira imbobo ku muhanda, basambanyiriza ku muhanda, bandyamisha mu barabara, irabubahisha. Ubwiza ibuhisha abagore, banga kuncumbikira, banga kunyambika. Ubwiza ibuhisha abaturanyi. Uyu ni umugabo ariko njye muza ari umwana. Mama we na mama wanjye babaye inshuti ari abakobwa. Akaritsiye yose ubu bwiza Imana irabuhisha. Banyita ikirara, bansanga ku muhanda, bakansanga ku muhanda ntibampureyo. Haleluya. Ubu Imana yavuze ngo mwiza, ubu bwiza ndaburuhana. Imfura yanjye sinabana nayo, iranyanga. Ubu bwiza mba mubi mu maso y'abana, mba mubi mu maso y'abaturanyi, mba mubi mu maso y'abagore, mba mubi mu maso y'abanyarwanda, mba mubi. Nyamara Imana iramubwira ngo nzaguha umugore mwiza. Ndashaka mubwire ngo icyo abantu bavuga gitandukanye n'icyo Imana ivuga. Icyo abantu bavuga gitandukanye n'icyo uvuga, n'icyo bashaka gitandukanye n'icyo Imana ishaka. Uyu munsi ndashaka duhagarare ku cyo Imana ivuze. Iravuze ngo uhereye nonaha ugiye mu mashimwe. Uhereye nonaha ubuzima bwawe bubaye amashimwe. Haleluya. Amen. Nigeze nabanye i Rwanda, nzi no Burundi ino byo gusura umukobwa wanjye yanga kumuhobera kubera bari baramubwiye ngo mama aragutahira kujugunya. Nubwo ari itike umugabo yarampaye, bari bantumiye kuza kuvuga Imana. Nta bushobozi mfite bwo kuba nakura agahuzu, agakanza k'umubebe ntagafite. Nari nje gutya mpagaze gutya imbere y'umwana nyuma y'imyaka myinshi atambona. Nari ngize amahirwe mbonye ikibo igera ahangaha, ariko ntafite igura agahuzu. Umwana mbone yanga kumpobera, barambwiye ngo uri mama mubi wanjugunye. Uribaza nyuma y'imyaka myinshi uje uyoboza umwana banga ko guhobera. Ariko kuko icyo Imana ivuga gitandukanye n'abantu, uyu munsi arankunda ndi mama, aramfata afashe umurimo w'Imana. Iyi ni Imana yaje kubona ko ibyo bamubwiraga atari byo, ahubwo mama ari mwiza, nari mwiza. Haleluya. Cyari igihe kimuza gushyira abana banjye mu gituza. Igihe nashakanye n'uyu mugabo mfite uruhinja rw'amezi 9, anshyira mu rugo ndi umugeni, nkajya nanirwa kuvuga. Uruhinja rwarira nkafata ku munwa ntiwakwihanganye, nkareba ko mba muri uru rugo kabiri. Sinagira igihe cyo guteta nk'abageni, nkajya mbwira umwana ngo nusoba ndabigenza gute kuri atari so. Uruhinja rw'amezi 9, igihe kugeza ubwo mbihagararamo neza, mbyitwaramo neza, ubu ni papa. Haleluya. Haleluya. Ndashaka kubwira ngo ibintu byo uwo bari baravuze ko ari mwiza, ari umugore mwiza, ariko mbura umuntu n'umwe. Umutware wanjye yigeze yambwira ngo mbwira umuntu muri buvuge ko nibura n'ingujyana uzaba muzima. Ndamushaka ndamubura ku cyaro cyose. Ubuhamya bwanjye mbuvugira ku isi, kuko bambabarije muri ku mugaragaro. Dore nguyu naragiye nsanga n'umupangayi wo mu mazu y'iwacu, ndamukoropera. Bakobwa baza
kumusura kampamagara mama keza ni karame bayo bakire abona udukobwa twiza ni wowe uramwiki oranje ariko atazi ko ari njye mwiza Haleluya. Iyi ni Imana. Ni Imana. Igihe kirageze ngo ibwire isi ko ni mwiza. Igihe kirageze ngo abantu bose bamenye ko icyo yari yaravuze itabeshya. Haleluya. Haleluya. Ndashaka kubwira mu bwoba nibushire. Icyo uri kwiyumvamo nicyo uzaba cyo. Icyo uri kwiyumvamo nicyo kizaba. Haleluya. Amen. Mutwarambwira ati mbwira umuntu umwe ahantu navukiye nize materineri umwe ndamubura muri karitsiye ndamubura mu bakuranye na mama ndamubura mu bo twiganye ndamubura ajya arabura ngira umuntu umwe ibyo abantu bose bari kuvuga nibyo ntabwo uzashoboka ndamubwira ni njyewe nzashoboka ariko mbura umuntu umwe kandi nari umuhanga ku ishuri nari nararenze umwanya wa 3 mbura uvuga ngo nubwo yahuye n'ibibazo ariko yari umuhanga nibura ngo bavuge ko nari umuhanga nabaye umwana wakuranye na mama ndifura mucururiza mbura umuntu wavuga ngo nibura mbere yuko nyina yubahaga nyina ndamubura abantu bose bibagirwa ibyiza byanjye bamfatira mu businzi n'uburaya bamfatira mu buzima isi yashyizemo igihe kiranzengurutsa buri umuntu umwumvuga neza uyu mutware twicaranye nawe arambwira ati ndakuretse mwakabyara wantaba ati ndakuretse arandeka habura ibyumweru 2 invitation zarasohotse arandeka arigendera arambwira ngo mbivuyemo nayo twishyuye sare se ngo bazaramubuye kuri amata y'umwana arandeka njya kuri Yesu shaka ijambo mbwira Yesu ndarimo shaka iryo nsenga ndarimo njya ku musozi nkawumanuka nkawuzamuka nkashyira induru ku munwa niyo hari igihe wumva yose wayavuze ikibazo ukumva ya mu gitondo warasenze aya saa sita warayasenze amaturo akwiriye warayatanze ibya 10 warabitanze ibitambo warabitanze ukumva veye warazisenze ayo mu gicuku urayasenga akubita abazimura yarangiza ndashaka ubwira ngo nyuma y'uwo wasenze hari ikindi Imana ije kwibuka hari akaruru wateye hari amasengesho hari ikindi hari yindi acte prophétique wakoze Imana yacu njya ku musozi niyo kongera bazamuka niyo isi yose iravuga ngo karabaye nari narabwiye isi ko inkuye mu buraya barashima ngo impaye umugabo nawe arana Imana mbura umuntu mbura umugore mbura umugabo mbura umwana mbura umusore habura n'umwe Imana avuga ngo ndiyiziye ndashaka ko muri iki giterane Imana yizira Imana ubwayo yimanukira ku kibazo cyawe yiyizire ubwire Imana ngo wowe wenyine bari bo wimanukira aha hantu imanukire muri Debora iyi saha Imana yimanukire ubwayo ntigire uwituma nyeganyeza umuntu mubwire ngo Imana ntigire uwituma ubwayo yimanukire
akayikandaho gutya ngo ubwo ngo agiye kuryama reka ngo yandetse ariko bareka umuntu gute? Ndashaka umbwira umuntu ngo barakubabaza bagasinzira gute? Oya, ndashaka mbwira abantu baguma iki giterane ntibari mu ryame, iki giterane nta mahoro bari bukire, nta gahenge bari bukire, abarozi bahungabanye, imbaraga zamanutse, imbaraga Imana ubwayo yimanukiye, yamanuwe n'imirimo yamanuwe no gukora isababa iyo lekotikerema lika kotorokotiribo agacana itara, erega uwo mvuga yicaye agacana itara gutya gutya, ijwi rikamubwira ngo jya kureba umugore. Wibuke ko isi yanyitaga indaya, wibuke ko isi yanyitaga umukobwa mubi, ikirara, ariko ijwi ry'Imana rije riramubwira ngo jya kureba umugore. Yazimya rikamubwira ngo jya kureba umugore, yakongera rikamubwira ngo jya kureba umugore. Ndashima Imana yakujya yatumye unjyana baje kuguhabura. Mana ngo bigera saa sita z'ijoro mbona umutware araje aza aho nari ntuye akajya komanga gutya gutya, nanjye njyaho nisheri n'ibite numve ariko ngo sheri mu nzu harimo ijwi, mu nzu harimo ijwi rigucana itara rikambwira ngo jya kureba umugore, nacana rikambwira ngo jya kureba umugore. Ndamubwira nti none sinari nabikubwiye ko ari njye mugore, sinari nabikubwiye, mubwira uti barakubuza amahoro bakaryama gute? Barakubuza gusinzira bo bagasinzira gute? Buri joro ntibongera gusinzira, umuntu wakurusha gusinzira ntayongera gusinzira, umuntu waguhagurukiye Imana imuhagurukire, umuntu wakubabaje Imana imubabaze, umuntu waguteye amarira
bimeze. Umwana agiye kuvuka, umwana aravuka, umwana aravuka. Esiteri agiye gutambagizwa, Esiteri agiye kwinjira ibwami. Haleluya! Imana yagombaga kubanza guteza ibibazo kugira ngo umenye abeza n'ababi. Amen. Iyo ndi kubaga Satani n'abakozi be, sinshyiramo impuhwe ko nanjye ntazo bashyizemo. Imana rero igomba kukugeza ku rwego utabababarira. Irabareka bakakubabaza, ariko aho bakurekuriye nawe ubababaza byikubye. Ubundi reka nkubaze, wamenya gutabaroza utaruza? Hari umuntu wamenya ubugome atabugiriwe? None se wamenya ubukire gute utakene? Bwira umuntu muri kumwe mu gihe cyo kubimenya cyarangiye, n'igihe cyo kubamenya cyarangiye. Uzamenya inshuti mbi zitakubereye mbi gute? Uzamenya abambuzi gute batakwaguye? Uzamenya umwana mwiza gute atabanje kuba mubi? Uzamenya uko Imana ikora gute itabanje kukureka? Mubwire mu gihe cyo gutegurwa cyarangiye, mu izina rya Yesu. Haleluya! Reka ndasojeje, nari ndiho ndabatangariza, ndababwiza ukuri kw'Imana mkorera. Igihe kirarangiye, haje ibihe. Amen. Haleluya. Hari abantu bari bazi ko nta kivamo, ariko ndi mu bihe. Iyo Imana ije gushyira mu bihe. Haleluya. Amen. Ndasojeje ngo maze 13 umukobwa agahera ko asanga umwami, yava mu nzu y'abagore ajye mu nzu y'umwami, icyo yashakaga cyose akagihabwa. Handitse gutaho 13 ko ni kumwigeme wese yabona kuja ku mwami, kandi yagira aje mu ngoro y'umwami, icyo yagomba cyose cyo mu nzu y'abigeme yaragihabwa. Amen. Icyo yagomba cyose. Bavuze kimwe, bavuze bibiri, bavuze bitatu. Icyo yagomba yagiraga gute? Ndashaka ufate umuntu umwe ko tugiye gusenga. Ntugendere mu gikomere utaza guhubuka, kuko ndabarahiye Imana yaje gukora imirimo. Ntusabire mu gikomere, kuko igikomere wagisabiramo nabi. Imana izi uburyo ijya yereka abanzi bacu, irabizi. Imana izi kudusubiriza. Ntugendere mu gikomere, ahubwo ugendere mu nyungu z'Imana. Icyo usanga ubanza umenye Imana icyungukamo iki. Nabwiye Imana, ndabwira ngo Mana, ubu bukwe n'ugukorera, nzabwira abantu kuri Imana ikura mu buraya igashyira mu rugo. Nzahagarara aho nahagaze ku muhanda nigurisha, nzahagarara none isi imenye kuri Imana. Sinari nzi ko hazazizi za YouTube, sinari nzi ko bizagera, ariko nabivuze bitewe n'igikomere. Ndangije mvugira mu nyungu z'Imana. Haleluya. Uyu mugabo yankuye 400, ngira Imana ni ndayaguhaye cyose, kuko ibyo abantu bavuga kuko sinshobotse, ariko uzanshoboresha. Nyaha 40 cya 10 nyeka 360, dore nguyu nta n'igitenge najyana, nta n'igikoma. Imana aringiriye neza, mvuye kuryama ku isima bitangira kuri matora ye nari maze igihe nsasa. Najyaga nyisasa sinyirambarare, bona ninzi kariya bose birangira ibaye yanjye. Intebe nirirwaga managura ziba izanjye, ariko Imana iratabara. Asigira 2000 akambwira ngo ureba kugurira umwana.
birangira mbyuka ngasanga yayasize ngo yo guhaha. Imana nyibwirira mu nyungu, nyibwirira mu nyungu, kuko isi yambabarije mu nyungu. Nanjye ngiye kubwira Imana, ndayibwira ngo icyo uzankorera cyose nzagukorera mu nyungu zawe. Ndashaka rero ufata umuntu kukuzamura, kukurwanirira, kugusubiriza abanzi, kukukurira ababisha. Imana ibifitemo iyihe nyungu? Uhumirize ku maso yawe, ufate umuntu. Imana ifite inyungu ku mubabaro wawe uzakiza abandi. Iyo ndwara niyikiza hari abantu bazabimenya. Imana ifite inyungu. Ni iyihe nyungu Imana ifite? Gerageze uhumirize, ubwire Imana, uyibwire ngo Mana, kuko Imana ikeneye abakozi. Yari ikeneye Esiteri, kuko yari izi ko igihe kimwe Esiteri azakura abayuda mu byaha. Yari ikeneye Esiteri, yari ikeneye ko umwami amenya ibibera Morodekayi, kuko yari izi ko azatabara abayuda. Imana ifite iyihe nyungu mu rugo rwawe? Imana ifite iyihe nyungu mu kibazo ufite? Imana ifite iyihe nyungu muri poromosiyo ushaka? Imana ibifitemo iyihe nyungu muri iki giterane? Imana igifitemo iyihe nyungu? Ndashaka ubwira Imana ngo Mana, hereko satikarako. Ntabwo Imana izabura aho ivuga. Morodekayi yavuze ngo naho wowe waceceka iraza gutabara inyuze ahandi. Imana ifite ahandi inyura. Naho inzira zawe zaba zirangiye, naho inzira za bene wanyu ziri burangire, Imana ifite izindi nzira iri bunyuremo. Irazifite. Ifite iyihe nyungu? Rikatoposikita lekita ifite iyihe nyungu mu kaguka kwa, mu gukizwa kwa? Lakota kita